Dusanze imodoka imaze kugonga umuntu neza, umuntu aranacyahari. We mumushyire inuza, muhamagara ambulance, muhamagara ambulance. Reka tubaze abantu ukuntu ibintu byagenze. Twe dusanze imodoka imaze kumugonga. Bigenze gute? Bigenze gute kugira ngo umuntu imugonge imodoka? Yari ari kuza aturuka hano, ino modoka iri kumanuka, aba araje agonze ku ipine, ari bwite imukubita, imujyana hepfo, agwa mu muhanda, aribwo mwazaga. None se imodoka ariko yamugonze iri hehe? Twayibuze. Nabonye imodoka ihita ikomeza yiruka, nanjye ntabwo nabonye plaque kuko nari ndi kuva ku ishuri. None se amaze iminota ingahe hari hano? Byagenze gute? Agiye gushira iminota nka 25 ari hano, akeneye ubufasha pe. Mwahamagaye polisi se? Sinzi, natwe twari dutegereje ubufasha, nta telefone twari dufite. Iyi ni Olenga TV, turi Kicukiro aho imodoka imaze kugonga umuntu. None se iri gare riri hano byagenze gute? Niryo yari ariho ngo ari muri siporo ari. Yari ari muri siporo yigendera? Nibyo yari arimo, imodoka ibiramukubise nyine, ari ibyago. Nuko bigenze. Imodoka se babonye plaque zayo? Na abana, mwabonye plaque y'imodoka? Bahamagaye polisi se? Polisi twayihamagaye ariko hashize igihe ntabwo iradutabara. Njyewe ndaje, uyu mugabo yari ari muri siporo, imodoka nayo ituruka hepfo, arangije iraza ihita nyine isa nk'iy'umuhusho, nabo baraguye hasi, biba ngombwa ko akomeretswa n'amabuye. Imodoka nayo yahise yirukanka cyane iragenda. Nawe ari guhumeka se? Aracyari guhumeka, ntabwo araza nyine ubufasha ngo butabare, ntabwo tuzi impamvu kabisa. Ariko ebana, ibintu imodoka ikoze hano ni ibintu bibi. Abana mwigira namwe imodoka itabagonga nk'uko bigenze hano. Mwaje mukatubwira bigenze gute, imodoka iramugonze. Muduhe amakuru, mutumye amakuru. Muduhe amakuru. Bigenze gute? Kimwe nafate mikoro. Ya, nk'uko bisanzwe ino ni Orenga TV. Tugeze Kicukiro mu Kagarama aho dusanze imodoka imaze kugonga umuntu. Kicukiro hano mu Kagarama neza mu muhanda w'amabuye uva Sport View uza mu makarite ya Kicukiro. Dusanze imodoka imaze kugonga umuntu neza, umuntu aranacyahari. We mumushyire inuza, muhamagara ambulance, muhamagara ambulance. Reka tubaze abantu ukuntu ibintu byagenze. Twe dusanze imodoka imaze kumugonga. Bigenze gute? Bigenze gute kugira ngo umuntu imugonge imodoka? Yari ari kuza aturuka hano, ino modoka iri kumanuka, aba araje agonze ku ipine, ari bwite imukubita, imujyana hepfo, agwa mu muhanda, aribwo mwazaga. None se imodoka ariko yamugonze iri hehe? Twayibuze. Nabonye imodoka ihita ikomeza yiruka, nanjye ntabwo nabonye plaque kuko nari ndi kuva ku ishuri. None se amaze iminota ingahe hari hano? Byagenze gute? Agiye gushira iminota nka 25 ari hano, akeneye ubufasha pe. Mwahamagaye polisi se? Sinzi, natwe twari dutegereje ubufasha, nta telefone twari dufite. Iyi ni Olenga TV, turi Kicukiro aho imodoka imaze kugonga umuntu. None se iri gare riri hano byagenze gute? Niryo yari ariho ngo ari muri siporo ari. Yari ari muri siporo yigendera? Nibyo yari arimo, imodoka ibiramukubise nyine, ari ibyago. Nuko bigenze. Abana mwe mwabibonye ukuntu byagenzera? None se imodoka yamugonze yahise yirukanka, yamuciye ihita ikomeza iragenda. None se nta muntu wabashije kuyibona plaque se? Nta muntu wabashije kuyibona plaque? Ntayo twabonye, ntayo twabonye. Imodoka yagonze umuntu, nta muntu wabashije kuyibona plaque? Yaciyeho gutya, natwe ntabwo twari tuzi ibyabaye, twabonye icaho gusa, tubona n'umuntu aryamye hasi, ibyo byonyine, nta kindi kintu twongeye kubona. None se ibi bintu turabigenza gutera? None se mwahamagaye polisi? Muhamagaye polisi, muhamagaye polisi zimutabare, muhamagaye polisi zimutabare kabisa. Mwigireho n'abandi imodoka itabagonga, mwigireho, mwigireho imodoka itabagonga. Hano turi Kicukiro aho imodoka igonze umuntu ihita yirukanka iragenda, na plaque ntabwo twabashije kuyibona. Nta wundi muntu ushobora nta waje ukaduha amakuru? Mama, muduhe amakuru y'ukuntu bigenza. Umwana ngwino aratu tukwibarize. Nibwo cyagera, ntabwo ubizi. Hey. Muhamagare polisi kabisa, dutabare uyu muntu, ashobora no gupfa. Mumushyire nuza mu maso, ashobora no kwitaba Imana. Imodoka iramugonze ihita igenda yirukanka. Tubwire, tubwire, tubwire bigenze gute rata? Tubwire, tubwire, tubwire. Hano tubonye imodoka igonze umuntu ariko ntabwo twayibonye, ntabwo twabonye plaque. Byagenze gute? Njyewe. Njyewe. Ndaje, uyu mugabo yari ari muri siporo, imodoka nayo ituruka hepfo, arangije iraza ihita nyine isa nk'iyumuhushura, nabo baraguye hasi, biba ngombwa ko akomeretswa n'amabuye. Imodoka nayo yahise yirukanka cyane iragenda. Imodoka yahise yirukanka iragenda. None se nta muntu wabashije? Ikibazo ibintu bibaye abana bahari koko, nta muntu mukuru wari uhari byo basi ngo anabone na plaque yayo biki? Nabo. None se uko Baje nyuma yagiye. Baje nyuma yagiye. Mbega ibintu bibabaje, ibintu bibereye Kicukiro ni agahomamunwa kabisa. Ibintu bibereye Kicukiro ni agahomamunwa. Imodoka igonze umuntu ihita yirukanka, imodoka igonze umuntu ihita yirukanka. Abana mwaje mukatubwira, mukaduha amakuru y'ukuntu imodoka igonze umuntu igahita igenda. Tubwire. Twebwe tubonye imodoka itumbagiza umuntu. Bigenze gute? Bigenze gute? Bigenze gute? Twari tuvuye ku ishuri, tubona umuntu arambaraye hasi, tugiye gufata purake y'imodoka, umuntu aba yarenze. Nta nubwo mwabonye n'ibara basi? Wapi. Mwabonye n'ibara ry'ino modoka? Oya, ntabwo twayibonye. None se yari Pajero, yari iki? Yari imeze, yari ivatiri se? Ntabwo tubizi. Yari ivatiri, yari imeze gute? Ntabwo mbizi. Tubwire ukuntu bigenze. Sha, ntabwo njye nari nyizi. Ntabwo wari uyizi. Batubwira ati nta muntu wabonye ubwoko bw'imodoka. Yari RAV4. Yari RAV4. Eh. Iramugonze ihita yirukanka. Baba we, hari umuntu wibuka nimero za polisi? Polisi harya bayihamagara gute ngo mutwibuga? Director, mudutize telefone aho gatoya, duhamagare polisi turebe ukuntu iza gutabara uyu muntu. Mudutize duhamagare polisi ize gutabara uyu muntu imodoka yagonze. Kicukiro, ibintu bibaye ni agahomamunwa. None se iyo nka kuno bigenze kuno, bigenda gute? Wowe uba mu muhanda, bigenda gute? Imodoka se babonye purake zayo? Na abana, mwabonye plaque y'imodoka? Bahamagaye polisi? Polisi twayihamagaye ariko hashize igihe, ntabwo iradutabara. Mami, mwigireyo namwe imodoka itabagonga. Mwigireyo, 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 mwigireyo imodoka itabagonga, mwigireyo imodoka itabagonga. Kicukiro rwose habereye amabara mabi cyane, imodoka igonze umuntu ihita yirukanka. Mami, mwatubwiye hano bigenda gute koko, ko mutaza ngo mutabare umuntu? Imodoka iramugonze iragiye irirukanka, eh? Hmm? None se motari, mwatubwiye koko imodoka Bahamagaye polisi, mutegereze. Tubwire, eh? Bahamagaye polisi, mutegereze polisi ze. None se tubwire imibare ya polisi. Muhamagaye ambulance? Ambulance twayihamagaye. Tubwire nuzi, tubwire nimero za nuza duhamagare polisi. Polisi. 112. 112. 112. Reka duhamagare polisi izitabare. Kicukiro habereye amabara mabi cyane, mabi cyane. Imodoka igonze, papa, imodoka igonze umuntu ihita yirukanka, eh? Imodoka igonze umuntu ihita yirukanka hano Kicukiro, rwose twumiwe natwe. Yari ari muri siporo, abana niko batubwiye. None se base yayitambitse se, yari umugenzi wigendera? Yaje yirukanka ibirometero. Ibiramutikuye. Ngwino tubwire, ntabwo wabonye ibara ry'iyo modoka se? Oya, ntabwo twayibonye. Hmm? Twabonye gusa yirukanka, tubona isa umweru, ariko yari RAV4. Yari RAV4? Eh. Niyo yamugonze? Eh. Nta muntu waba wabashije kumenya plaque muri mwebwe? Oya. Aha turi Kicukiro rero, ahamaze kugongwa umuntu ashobora kuba anahasize n'ubuzima. Tuhamaze igihe kingana n'iminota 30, ambulance ntabwo iraza, ariko mu by'ukuri twayihamagaye, ishobora kuba ari nabo baduhamagaye bagiye no kutubaza ahantu turi. Halo? Nitwe twari tumaze kubavugisha, turi hano Kicukiro. Sport View mu Kagara, ku muhanda uva Sport View w'amabuye kabisa, ubu niho turi. Mu by'ukuri twe dusanze imodoka, baraduhamagaye ngo imodoka igonze umuntu, ariko ntabwo tuzi ngo imodoka ngo imeze gute, nta plaque. Ariko mu muhanda hari abana bari kuva ku ishuri, nibo babonye nyine imodoka imukubitana, ntabwo twabashije kumenya ibindi ukuntu byagenze. Abasaza hano, ntabwo mwatuha amakuru y'ukuntu hano ibintu bigenze, cyangwa namwe mwigenderaga? Va mu nzira nawe batakugonga. Tubwira, imodoka igonze umuntu hano Kicukiro, ariko ntabwo tuzi ngo imodoka ngo byagenze gute. Hmm? Iyo ntabwo nari mpari. Nibwo cyagera? Eh, nibwo nkihagera. Ye baba we, she accident we, muze, muze tumuterure. Ngwino umfashe tumuterure we, muze mumfashe tugire tumushyire ku ruhande. Ngwino umfashe tumuterure tumushyire ku ruhande. Muze tumuterure, tumubishyire ku ruhande, tumushyire ku ruhande, tumushyire mu modoka, imodoka imujyane kwa muganga. Muze kabisa, muze, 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 muze. Imodoka igonze umuntu hano, shoferi ihise yirukanka. Watubwiye nimero za polisi tukayihamagara. Imodoka igonze umuntu ihita yirukanka. We mwigireho namwe, imodoka itabagonga sha. Ntago sinzi, tumaze n'iminota ataragira, kandi dore nguyu ari hano, sinzi ukuntu ibintu bigenze. Wapi, ntabwo ari iyi ngiyi yamugonze, ihise igenda. Ihise igenda. Twebwe baraduhamagaye ngo imodoka igonze umuntu, dusanze ari abana batoya bashungereye, ntabwo tuzi ngo byagenze gute. Sinari guhumeka se. Aracyari guhumeka, ntabwo araza nyine ubufasha ngo butabare, ntabwo tuzi impamvu kabisa. Ariko ebana, ibintu imodoka ikoze hano ni ibintu bibi. Abana, mwigireyo namwe, imodoka itabagonga nk'uko bigenze hano. Mwigireyo, mwigireyo, imodoka itabagonga. Dore ngo yari ari ku igare, ari muri siporo. Ni umwana se? Ngo yari ari ku igare yibereye muri siporo. Ari kunyeganyega, ntabwo tuzi ukuntu ibintu bigenze. Ye baba we, mutabare, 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 muze mudufashe. Umva, fasha kuno mikrofone, dushaka ukuntu tumushyira mu ruhande tugire. Muze, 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 buretse, buretse, ariko mutabare, mutabare, mugire abana, mugire imodoka itamugonga, itabagonga, itabagonga, mwigireyo. Abana nibo batubwiye, ntabwo bafashe plaque, nta kintu na kimwe bafashe. Imodoka iramugonza ihita yirukanka. Nta muntu ese nka sister waje ukaduha amakuru? Wari umuntu tugiye kumujyana kwa muganga, turebe ko bamuha ubufasha bw'ibanze ataratuva mu maboko. Ariko ebana, accident aba ibaye hari abana gusa, ntabwo tubashije gufata amakuru yose mu ebana, byaturenze. Ariko ngo amakuru twabashije gufata ni uko yari ari mu muhanda, mu mihanda ya Kicukiro hano mu Kagarama, ari kwikorera siporo. Imodoka sinzi nimba yamuturutse inyuma cyangwa imbere, ihita imukubitana. Ambulance twayihamagaye, hashize iminota itarahagera rwose. Icyo tutarakora, reka dushake imodoka isanzwe ya privé mujyane kwa muganga, turebe ko twatabara ubuzima bwiwe. Abana, siko bimeze? Murakoze kandi gutanga amakuru. Yego. Mujye mutanga amakuru, iyo mubikora kare ntabwo yari kuba hasize ubuzima. Situzi nimba, ariko turacyari kubona ari gifite akuka, ashobora kuba akiri guhumeka, sibyo? Ubutaha ariko imodoka nizajya iza igakubitana umuntu, mujye mufata plaque. Si mubyiga ku ishuri? Yego. Ntimuzongere gukora iryo kosa, siko bimeze? Yego. Sawa, sawa, sawa. Mukore subscribe kuri Orenga TV. Mwakoze kuhaba Kicukiro, aho imodoka igonze umuntu ikahita yirukanka.